سكوني توان مشاشا ميتي هاتي يوفركي يا مريمك يوفركي يوفركي ubundi wowe uwaguha kwirirwa kuri iki gitiyo nibwo wabyumva neza noneho nibwo wabasha kuvuga neza by'ukuri aho ngaho uri kwikenesha ninde urashaka uwo mushyitsi ndashaka abantu baha bande abantu baha abantu base nabuze ujana utazi n'abantu bakuzanye wowe kingura ndabazi ndashaka abantu baba maha nimba utabazi inzira kuzurayo navuze ngo ntagiye mureka kwifata nabuzi abantu bana nabuze ndashaka abantu baba ma hari iki urabazi nubazi bitwa abandi ntawe ubundi ubwo toka ni mutabazi cyo bizaga kugira ngo ndu banze banyemenye amazina urangiza uzaga kubaza none se nje ntabazi nabandi nababa muhanda nabuze